Usinzirira mu biro. Siko wagira ngo waraye kuri kontwari cyangwa waraye nibura nk'ahantu runaka ntabasha kumenya. Wewe cyabyiwe uzi ko ntaraye nsinziriye. Yesu we! Mana, naraye ntewe n'abajura, wagira ngo bari bateye igihugu cyose. Uzi intwaro bari bitwaje, Imana? Machine gun, Mauser gun, ama AK-47. Sha, bari bafite ibibunda, wagira ngo bari bateye igihugu. Ni ukuri waraye. Gusa cyakora nyine ibitotsi ndabona ari byose tu. Nese byakugendekeye gute, Mana? Ibyo biracyabaho muri aya ma génération kweli? Aya ntarabeshye. Kuki uzi utahamagaye abashinzwe umutekano? Ibyo umbwira byo guhamagara ni ibyo. Nese ubu sinahamagaye, ubwo ugiye kumbwira ko ntahamagaye? Nahamagaye, ariko nyine ibyambayeho ni agahomamunwa tu. Bose urimo urasebya inzego hafi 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 hafi. Ibyo ni bya bindi byanyu mujya mukiyemera gusa. Abashinzwe umutekano. Sha, ibyo ntuzongere no kubimbwira, Mana. Gusa nyine nanjye naberetse aho mbera akaga. Oya, ngaha noneho uwanga amazimwe abantu ngahabona, kandi uhakana ubugore aragaragara. Ubikore, hamagara nanjye. Ibyo byo guhamagara ni ngaho nawe. Reka ngo izi nimero naraye mpamagara, nawe bahamagara wumve ibyo bakubwiye. Si ngiyi nimero, ngaho nawe ihamagarire. Iyi yihamagare nyine. Murakaza neza ku murongo ushinzwe gutabara. Koresha Ikinyarwanda, kanda 1. Koresha Igifaransa, kanda 2. Koresha Icyongereza, kanda 3. Koresha Igiswahili, kanda 4. Murakaza neza kuri uyu murongo washyiriweho gutabara abakeneye ubufasha bwihutirwa igihe batewe. Niba utewe n'abazimu b'iwabo wa nyoko, kanda 1. Niba utewe n'abazimu b'iwabo wa so, kanda 2. Niba ari inkurikizi z'ibyo wakoze, kanda 3. Niba utewe n'ibisambo, kanda 4. Murakoze gukanda 4. Murakoze gukanda 4. Niba utewe n'igisambo kimwe, kanda 1. Niba utewe n'ibisambo bibiri, kanda 2. Niba barenze babiri, kanda 3. Niba bitwaje intwaro, kanda 4. Kanda 999 usubire ahaba. Murakoze gukanda 4. Niba bitwaje intwaro gakondo, kanda 1. Niba bitwaje intwaro za kizungu, kanda 2. Kanda 999 usubire ahabana. Murakoze gukanda 2. Kanda 1 mu gihe bitwaje imbunda nini. Kanda 2 niba bitwaje imbunda ntoya. Kanda 3 niba bitwaje grenade. Kanda 4 uvugane n'umukozi ubishinzwe. Kanda 999 usubire ahabanza. Murakoze gukanda 1. Kanda 1 niba ari AK-47. Kanda 2 nimba ari M16. Kanda 3 niba ari Uzi gun. Kanda 4 niba ari machine gun. Kanda 999 usubire ahabanza. Murakoze gukanda 4. Murakoze gukanda 4, ariko mwihangane kuko abajura bitwaje machine gun ntitwabiyahura, gusa tuzasura abasigaye. Mwakoze gukoresha umurongo. Niba mutanyuzwe na serivisi, mwandike ibaruwa isezera abasigaye. Abandi rwose ndabyumvise biriya nta sha. Ahubwo si iyo nimero wahamagaye ubwo niyabaye? Izo si inzego zishinzwe umutekano wo muri iki gihugu. Wapi kabisa, ntabwo nabyumva. Ngaho nyumvira, ubwo se ngaho ibaze ngo nandike ibaruwa isezera abasigaye. Ubwo se ubwo urumva ari wowe wari gukora iki? Ariko man, njyewe reka nkubwize ukuri, abarezi bose uko bari baje ari igitero, ariko bose bokishije ibaruwa isezera abasigaye b'iwabo. Mana sha, n'ikimenyimenyi ubu bose bari muri morgue. Ubwo uzambwira nawe, uze kubaza ayo makuru. Numva ibyo bitarabaye uzambwira. Man, uzi ko wahamagaye muri Zamburi ukagira ngo wahamagaye Abanyarwanda? Ahubwo wowe ushobora no kuba utazi gahunda z'igihugu. Urahamagara ukitabwa n'abandi bantu ntazi abari bo, ukabitirira Abanyarwanda. Wapi, ibyo ntibibaho muri iki gihugu cy'u Rwanda. Iyo utewe utabarirwa ku gihe. Ahubwo guhera uyu munsi ujya ushaka amakuru, kubera ko buriya ngo ikintu cya mbere ni amakuru. Ariko sha, byakora nyine icyiza ni uko wabishoje, wabishoje nk'umugabo. Ahubwo reka ngire gutya, uri umusoja.